Sunzu yaravuze aravuga ati igihe umusirikare adashobora gukurikiza amabwiriza ikibazo ni komanda niba ushobora gutanga amabwiriza ntawe uri komanda w'ingabo ntagire hasi nk'umusirikare wo hasi ashobore kuyakurikiza ntabwo ikibazo ari wa musirikare ikibazo ni komanda utari serious so rero natwe turi mu ntambara we are at war na FPR inkotanyi niba koko abaturage badashobora kuba barwanya ibimpindura amatwara bahamye bagahitamo kugambana bakajya ku ruhande rw'umwanzi ikibazo sa abaturage kibazo nabo bantu bitwa ba elite cyangwa se bitwa abayobozi babo ntabwo bakora ibikwiye kuko nkuko mabona mu mose tonke abivuga ishingano z'abayobozi cyangwa se abategetsi cyangwa se abari mu myanya yo kujya imbere y'abandi ni ukubasobanurira patiently mu bwitonzi ndetse no mu bushishozi ndetse no mu kwihangana kwinshi kugeza igihe babyumviye kuko nta muntu ukunda kuba umucakara agatima k'impindura amatwara abantu twese turakavukana yes hago abagambanyi ntibashobora kubura ni ku isi iteye burya ibintu byo kugambana nkuko Samara Mashera abivuga ni fenomene natidere ni uburyo karemano nuza uriya mashere uyu nguyu wahoye Mozambique Samara Mashere y'intambara yarangiraga kubohoza Mozambique yagize yarani mu nama n'abisanzwe nyine n'abakamarade be noneho bazana abatraitors cyangwa se abagambanyi bari umugabo witwa ari bombo ngira ngo narabumbabwiyeho ndetse nabandi bantu babasore baragiye mu ngabo za Portugal ndetse nabandi basore bagambaniye bagenzi babo bari mu makaminuza barabarwanya impindura amatwara nko kwacu bakicwa na leta na leta ya Mozambique kubera bagambanaga batere kubera inyungu zabo bwite muri iyo speech yavuze ni havuze ijambo rikomeye aravuga ngo igihugu cyangwa se impindura amatwara izabanzi babinshuti zayo aravuga ati burya abagambanye ni fenomene natirere atanga urugero rw'abari abantu z'abari mu tipe wayoboraga Vietnam y'amajyepfo atanga uyu mugabo washinze Taiwan mu buno bushingwa buri mu kibazo n'aka kanya atanga urugero rw'ukuntu intambara z'intuza revolution y'abarusiya abare revisioniste bayirwanije kandi koko ku buryo byasabye imyaka myinshi kugira ngo Uburusiya bushobore kubaho bushobora kuhindura amatwara igere ku musozo rero nanjye icyo mbona ubugambanyi ni fenomene natirere ariko abaturage ubwabo bashobora kudiringa nabyo ni bisanzwe abagambanyi bashobora kugira icyo bakora ariko ntabwo bisobanuye ko bashobora gusenya igihugu iyo rero sosiyete cyangwa se ubwoko ngo bwose ngo bwabaye ibigwari ngo baturage b'ubwo bwoko cyangwa se biryo shyanga ngo ntibashobora kugira icyo bakora ngo ni nabute cyangwa se ngo nabanebwe cyangwa se nabanyenda nini ikibazo ntabwo bari ikibazo ni leadership n'ubuyobozi bwabo umugabo umwe yigeze kumbwira arambwira ngo yari kumwe n'umuntu umwe wo muri Mossad umuyobozi mukuru muri Mossad Mossad ni ubutasi bw'abayahudi arangije aramubwira ati mu nama ya Mossad yewe n'abantu munane uko byagenda kose Mossad bizi ko hari abantu babiri nibura bazatanga amakuru yavugiwe aho ngaho bakayaha umwanzi bahanganye w'umwarabu cyangwa se bakayagurisha n'ahandi niyo mpamvu ndi ntwarukira imbuzi zabuza zagize zikamenyekana ariko ayo makuru batanga kubera ko societe irorganize uko bayatanga kose ntabwo ashobora gusenya leta yabo natwe rero nk'ubwoko nubwo twagira traitors twe nk'abanyarwanda nubwo twagira traitors abagahambanye ntabwo badusenya twahangana nabo bigakunda igihe rero dutsinzwe kompolitire bisobanuye ko ntabwo ari ikibazo cy'abaturage ni ikibazo cyacyo bwacu cyangwa se cyabitwa abayobozi ndabasubije rero mugira agatima k'impindura amatwara kuri itariki nyine 15 z'ukwa gatanu 2023 reka mbasuhuze kuri mikoroni kamarade mugira agatima k'impindura amatwara kandi nyine ubutumwa burutse ntumwiteka kureshya ko abanyarwanda u Rwanda rutagira gahutu ntirugere gatutsi cyangwa se gatwa kandi babanye mu mahoro urwo su Rwanda ntimuzaruture muzagume kuri uru rugamba mutitaye ku myaka yose ruzamara ariko abanyarwanda zaye mu Rwanda nk'abanyarwanda ntihazongere kuba hagatsi kuko abantu gikubira ibyiza by'igihugu abandi bakaba mu gihugu cyabo nk'ubucakara ibyo muzabirwanire mubimenere n'amaraso ndetse n'abanyu babimenere amaraso ariko bazavukeje bazaye mu Rwanda rw'abanyarwanda
urwanda umunyarwanda agenda n'ibinzara yateka agenda gapagasa akongera gatabo wabo kuri gakondo nta muntu ufite icyagomba abantu badakwiye kugenda bubamye bunamye bubamye umuntu uwo biciye umuntu ati ndashimiranya kuba perezida wa Repubulika kuko bampaye umurambo no ibyo ntabwo ubwo bucakara n'ubwo butindi ntibizigere bibaho ku bana bacu reka rero mbasuhuze ndabasuhujeho muri hose mwakiri ntasho za bene wanyu kandi buri wese ahari akora ibyo akwiye kubakora nk'umurwanyi w'impinduramatwara kandi nongere mbibutse ko umuhati wanyu ishyaka ryanyu ubwitange bwanyu ni umusanzu ukomeye ku rugamba rwo kubohora igihugu cyacu ndetse ko simbura no kwibuka mwebwe mwamaze kugwa kuri uru rugamba kuko mwamaze gutanga ikiguzi cya nyuma cy'amaraso yanyu mwatubera urugero rukwiye mutwereka kuko byagenda kose nta gishobora gutuma nta mpamvu n'imwe niyo bwa buzima bwite ushobora kudusunikira kuba bacakara mutubwira ko tugomba kwitanga niyo byasaba ko twese dupfa ariko ntituzemere ko bacakara FPR ingotanye mu gihugu cyacu ku butaka gakondo murakuvuga ndi isambu ya sokuru niwe wayitemye ahantu sokuru yatemye sishobora kubabera umucakara never so rero ndabasuhuje rero mugiraga tima cy'impindura amatwara uyu munsi rero turasubiza ibibazo by'abakamarade bagiye babaza cyangwa se n'abandi bavandimwe bakurikirira dijwi ry'impindura amatwara bagiye bafite ibibazo bitandukanye cyambere umuvandimwe aragira ati ndabanza kwisegura kubera ko hari ibyo tutabona kimwe muvandimwe ntabwo ukwiriye kwisegura kubera ko hari ibyo tutabona kimwe ahubwo ni iby'agaciro kubasha kuvuga icyo utekereza kuko impinduramatwara nka Mose Dong impinduramatwara ni kaminuza ntabwo ushobora kwiga kaminuza rero udashobora kwemera deba no kuganira n'abantu umuntu akazana ikibazo ukakimusubiza ntibakakubwira ibyo atekereza impinduramatwara rishingiye kuri reflexion mu gutekereza atatugamije guhangana cyangwa se gusenya nabwo tugamije gukuramo icyiza ndetse no gushira mu bikorwa ibyo twize tukabikora so rero ibyo ntabwo kwe kubuhangayika cyangwa se ngo ari gusaba imbabazi nta oya hano turi abakamarade twese turangana ikibazo cya mbere kiragira kiti intambara y'impinduramatwara yamara nibura imyaka ijana ati nubwo ntabona aho yaturuka n'uwayikora muvandimwe ahangaha ikibazo nta gusubiza ntabwo ari ukibaza gusa ni nagiye ndeba ibibazo bitandukanye noneho nkabiforomiramo kimwe kugira ngo cyangwa se nkagira aho mbihuriza kugira ngo nshobore kuba nabisubiza ahangaha rero abavandimwe bavuga bati intambara y'impinduramatwara yatinda yamara imyaka myinshi ndemeranya namwe ko intambara y'impinduramatwara yatinda kandi ishobora kumara imyaka myinshi ndetse n'iyijana ikarenga ikagera na 200 ariko twebwe abarwanyi b'impinduramatwara ntabwo twitaye ku gihe intambara izamara nishaka izamara n'ibinyejana ariko bazabaho ejo bo bazabeho uwo ntabwo dushobora kuvuga ngo kubera ko intambara izatinda ngo reka twiyicarire cyangwa se dutekereze intambara idashoboka igihe nari nkiri mutoya nkiri umusore mutoya nagiraga izo nzozi mbese hari ukuntu uko nyine nkuranye na mbare ya lisitiki ngenda mbona ko hari ibintu runaka bigomba gukorwa ukabikora kuko ukabikora bidasabye gutegereza ibitazaza umuvandimwe ati karasike cyuko zirashoboka dushobora gukora intambara karasike none ati ariko ntamwere ku buryo ntambara yakorwa amvete ahi impinduramatwara itandukanira n'ibi n'ibindi nuko twebwe impinduramatwara ze kubwe n'ibi bishoboka navuze ibyinshi mu bitekerezo byacu nyuma ya kera kiganiro cy'uburyo biribwa kurwana none se koko ni bubiri nawe murabibona ko ari bubiri uko byagenda kose intambara yaba yacu abanyarwanda na FPR inkotanyi ntabwo yakwirindwa nta buryo yakwirindwamo dufite uburyo bubiri bwo kurwana n'intambara karasiki n'intambara yagerera ahangaha rero umuvandimwe aravuga ati iyo ntambara yatinda ariko icyo nakubwira cyo ntabwo natwe tuzi neza ko intambara izatinda kandi yanatinda ariko ntabwo twebwe icya mbere cyo twebwe tuzi neza ko ubutumwa buruta intumwa ntabwo dukora kugira ngo twebwe turimo tuvuge uyu mwanya ari twebwe tuzasoroma iyo mbuto buretse ko ishobora no kwihuta bitewe n'uko abaturage ubwabo bimobirije ariko filozofi iragira iti umuntu ashobora gutera igiti uyu munsi uwazeje akakivomerera uwazeje akagikorera icyo bita gukorera igiti uwazeje akacyugamamo izuba agasoroma n'amatunda yacyo si ngombwa ngo wateye igiti aba ari uzasoroma amatunda icyo nacyo umwanzi akunda kudutegeraho ndetse abantu bamwe bakarinda banakura n'amakosa kubera ko nyine bumva ko ari ngombwa ko bazasoroma ayo matunda ntabwo ari ngombwa
umurwanyi w'impinduro abatwara kamaro cye no gutwara ubutumwa. Ubutumwa rero hanga haburuta intumwa, ariko ikingiki ndemeranye nawe, ndabizi ko intambara yatinda, ariko ntibivuze ko nubwo yatinda ntibivuze ko itana kwihuta. Abaturage baramutse bimobilije buri wese akuruwe musanzu, ntabwo intambara yamara n'imyaka ibiri nakurahi igihe cyose buri muntu wese yatanguwe musanzu. Ubwo ikibazo nuko twebwe nk'abaturage dukandamijwe, tutazi ko dukandamijwe, tutazi n'icyo twakora. Urakoze cyane. Kibazo cya kabiri, umuvandimwe aragira ati ubundi se uretse kubivuga uherahe wemeza ko iyi ntambara ishoboka. Muvandimwe rero, iyi ntambara ntabwo nakubwira ngo nemeza ke ute ko ishoboka, kubera ko ntabwo irashoboka ngo mbibone. Ariko nibura uko byagenda kose ubwenge burarahurwa, hari ibyo nabonye n'amaso ko nzi neza ko haba ibyo nasomye. Ntabwo iyo w'umuntu yiga bakamusaba gukora waka umukoro runaka, akoresha ikintu bita reference, kwegira ngo yerekane nibura ko aho yakuye imyandiko yanditse. Wanditse inyandiko ariko ugomba kwerekana ahantu wakuye ibyo wanditse. Ni byiza gukoresha ahantu ntuza uburyo bwizewe, cyangwa se amawebusayiti cyangwa se ibitabo byizewe. Noneho ukindi ukanakoresha ibitabo bitandukanye cyangwa se za webusayiti zitandukanye, kuko zigaragaza ko ibyo bintu zihuriza kuri icyo kintu wanditse, kuri icyo kintu nibura umuntu ajaho gisoma akavuga ati ibintu nabikwihanaha kuko nibyo. Cyambere y'impinduramatwara, ibi umuntu avuga turabikora dukuye ahantu hagiye hatandukanye mu bitabo bitandukanye, ndetse n'ibyo twiboneye amaso, twiboneye n'amaso. Ejo bundi Kabarebe ari kubwira bari abana babwira ko yagiye kurwana kitona, bakamwoherereza abantu ngo barabacengeze. Yaravuze ati bari abantu bahagaraga ku nsina akakurasa ruko umugezeho, bari bazi barategereza akakurasa ruko umugezeho. Ninde abantu bazi uburyo ariri yarwanye, nibura bashobora kugira ifoto yagerera iko umuntu umurwanyi wagerera ashobora kurwana, nibura nubwo itarigerera pire nkuko ubu ngubu tubitekereza nuko tubyigisha. Ariko nibura umuntu ashobora kugira ishusho y'uko gerera koko ishoboka y'abaturage bemeye bigishwe bazi neza impamvu barwana, abaturage leta bashobora gutsinda leta kandi bakayitsinda. Noneho ikindi umuvandimwe yavuze ati none wibwirwa n'iki? Tubibwirwa n'ibyo byose, hari ibyo twabayemo, ntabwo bakamarade twese turi abantu bapfuye kubaho ngaho, hari abo dufite iyo experience. Ikindi twagize na akise kuri biblioteke tubasha gusoma, ubwenge burarahurwa kandi ibyo ngibyo ntawe ubishidikanyaho. Ahangaha ndagira ngo ndasa n'ugusubiza nkoresheje, reka ngusubize nkoresheje igitabo kimwe cyitwa Ntuza, nacyo uzangiza kugisoma nyuma y'ibindi byose, kuko nacyo kiri muri karabu, cyitwa War of the Free. Ahangaha uyu mugabo witwa Robert Taba yanditse, yasubije ikibazo cyawe, aravuga ati ni gute nyine iyi ntambara yashoboka nyine ko igoye. Aravuga ati umwanzi ntabwo abayobewe, kuri chapitre ya mbere, kanze ndebe neza kuri chapitre ya mbere ku rupapuro, ni hano ku rupapuro rwa 10. Aravuga ati umwanzi ntabwo abayobewe kurwanya intambara, ntabwo abayobewe amakuru, ntabwo abayobewe kumuko ko abaturage bari kurwana iyo ntabe niyo ntambara y'impindura amatwara. Ariko nta kintu na kimwe aba yabikoraho, nta kintu na kimwe aba yabikoraho, n'iki nta na kimwe. Nibyo aravuga ati noneho umwanza akora icyo bita counter insurgency, cyangwa se kurwanya nyine impindura amatwara, akoresha tekiniki zo kurwanya impindura amatwara. Akanatangura urugero akavuga ati Hitler we yakoresheje genocide, ahageze kubera ko abantu bagenda bakura resistance, yahitagamo kwica abaturage bose. Ariko ntibyatumye atsinda intambara, kuko n'abandi benshi baramuzi bajya mu misozi baramurwanya uko byagenda kose, ntacyo bashobora kubikoraho. So ibyo rero ngira ngo ni ibintu byumvikana, kandi uretse no kuvuga ngo ni umuntambara kabiri y'isi, ntabwo Abanyamerika, Abongereza bari muri Algeria, ntabwo bari bayoboye ko Algeria bari kubona intambara zagerera, ariko byarabananiye kudefenda Algeria baratsindwa. Si uko Vietnam itarizi ko Amerika itarizi ko Vietnam iri kugwa intambara zagerera, ariko baratsinzwe birakunda. Muri kimano ho byarabaye rero, hari ingero nyinshi ko byabaye ahandi, ko bishobora kuba natwe, ko dushobora kubikora, kandi koko birashoboka ko dushobora kubikora, kuko nta mpamvu
nje n'icyo gusa rero n'icyo nasa n'ugusubiza ahangaha rero uyu mwanditsi aravuga ati leta ati leta buriya ibikomerewe mu ntambara z'impinduramatwara kuko umurwanyi w'impinduramatwara ni uhitamo igihe cyo kwataka isaha yataka imiruta ari bumara rwana naho ari bwatakire n'uburyo ari bubikoremo ingabo za leta akazi kazo ni ukurinda bo barinze ibigo bigiye bitandukanye baba barinze ibikorwa remezo imihanda ibiki byose ibikorwa byabo by'ubucuruzi nuko nyine barinze ibikorwa by'ubuhinzi n'ibiki byose mbese ku buryo nyine leta yaba idashobora kugira gute kugwa umurwanyi w'impinduramatwara rero we aba ari flexible agenda igihe ashakiye n'ahashatse sinzi umuntu umuvandimwe wigeze kuvuga ati ariko ubugiye bukakurwara n'amashyamba rufite nta n'imisozi bavandi urwanda rw'imisozi igihumbi n'amashyamba kandi turayafite dukeneye igikuru nuko umuturage amenye icyo ari cyo arega ntabwo kuba kugira ngo ifi ibe mu mazi si uko amazi abinyanja ibintu bigomba kumvikana ifi ni wayifata ukayishyira mu ibase yuzuye amazi azirongaza iri muri ayo mazi amazi ari suitable afite ibikenewe kugira ngo iyi fi ishobore kubaho ifi igumamo ifi ntabwo niyo wishyira mu kiziba gipfa kuba kirimo amazi ahagije gipfa kuba kirimo amazi ahagije kuvuga ngo ukikijwe n'ubutaka ntabwo bituma ifi idasurvivinga natwe koko ntabwo urwanda twaruhindura ngo rube Kongo cyangwa se ngo rube iki ariko rufite amashyamba ahagije rufite imisozi ihagije ku buryo koko abarwanya impinduramatwara bashobora kurukoreramo kandi bigakunda gusa ikintu kigomba kumvikana ntabwo impinduramatwara uko yarwanywe muri Kiba cyangwa muri Vietnam cyangwa se n'ahandi hose impinduramatwara zabaye ntabwo ariko natwe twayikora iwacu impinduramatwara ikikorana teori ziraho zanditse umuntu araziga amara kuziga akazapurika bitewe n'aharwanira ariko ari ntambara zisanzwe nuko nguko aya mashuri yose ya za West Point abantu ku isi hose baragenda bakayigamo ariko ntabwo uko abanyamerika batekereje intambara bagiye bazitekereza cyangwa se n'amashuri yigisha intambara abenshi barabikuye kuri teri wawe cyangwa se nuko bagiye bagereza experience aho bagiye barwanira ariko ntabwo ari byo biba biriho uyu munsi ariko umuntu arabyiga none akabyapurika agendeye nuko situation we arimo imeze ariko teori zose ni kimwe niyo mpamvu bavuga bati igisirikare cyose ni kimwe ku isi rero n'uburyo bwagerera imirwanire yagerera ni imwe ku isi n'ahantu mu by'ukuri itandukaniye so reka tujye ku kibazo cya gatatu ikibazo cya gatatu kiragira kiti Abahutu n'ibikoresho ntibashobora yemimirwanire aravuga ati abari hanze nabo baragenda bakafatana n'imisanzu yabo n'ibyo batunze byose bakabijyanira FPR n'abari mu Rwanda babagize ingwate ati iyo ntambara uvuga rero ya revolution ntabwo ishoboka njyewe ikintu ntemera sinemera ko hari ubwoko cyangwa se hari ubwoko bw'abantu ntabwo Nkurunziza yaravuze ngo umurage w'ubugwari ngo ntabwo ugira igitabo ntabwo Abahutu bafite umurage w'ubugwari ku buryo badashobora kuba barwanya impinduramatwara niba koko ariko bameze nuko nta leadership bafite nta buyobozi bafite nza abana benshi babarwanya impinduramatwara bize iby'impinduramatwara kandi babikora neza nayibonye ahantu hatandukanye mu myaka yose maze nabonye ko oya ibyo ni ukwibeshya no nokumva kumwa nibyo koko abenshi babikora muri za experience kandi koko nibyo kandi koko kuba Abahutu bari mu bucakara nuko bangara n'ibintu batunze hari ikintu kitagenda icyo kitagendaga rero nuko batarabarwanya impinduramatwara cy'impinduramatwara rizanye ni kwa kundi n'ubundi umuntu aza umuntu akaba ari umwana atazi gusoma no kwandika umuntu akamujyana ku ishuri akiga akamusaba abanyangiza ati umwana ni umutware yaba profeseri yaba dokiteri yaririmba nka masabo yagira gute yaba umusirikare yaba umurwanya impinduramatwara umuntu wese ati nyine na wa wundi ubona ku muhanda ni nka cya giti nyine uwakivomerera ati wamuvomererwa wamufata umwana ku manda akamushyira mu rugo akamurira nk'uko bandi barezwe naho yaba icyo ashobora kuba cyo icyo ari cyose ya ahangaha rero ngira ngo nicyo gisubizo nasubiza icyo ndashidikanya cyo ntabwo umurage w'ubugwari ntabwo ugira igitabo abarwanya impindu umuntu wese ashobora kuba umurwanya w'impindu ramatwara kandi n'abaturage bacu bashobora kuba abarwanya impindu ramatwara ahubwo igikuru nuko tubabwira iby'impindu ramatwara bakabyiga nta kindi icyakane ese uheraho uvuga ko FDLR itashobora intambara classique
ese uherukana nabo ryari, ese logistique mufite urayizi ku buryo ushimangira ngo niba kwifatanya n'abandi ntabwo bashobora kurwana iyo ntambara. Muvandimwe rero buriya nta umugeri buriva mwitako buriya nta twese turashaka gutaha. Ariko icyo mbwira abavandimwe bagenzi banjye, icyo mbwira abanyarwanda bagenzi banjye, nuko nirinda kubabwira ibinyoma cyangwa se kubabwira ibintu bitazashoboka. Simbabwira gutegereza Messi utazaza. Nibyo FDLR irahari, nibyo bafite intwaro, za FDLR zirahari, za FPR zirahari, barahari pe abantu baboneka kandi nawe ufatanyije na mugenzi wawe mwagenda mwabishinga. Ariko ikibazo ni ibiki? Umuntu arwaye intambara ashoboye? Intambara karasike, intambara ihenda. Narakubwiye nti ubu ngubu ngewe nkurikije ubumenyi nshobora kugira, ubu ngubu kugira ngo uhagurutse ugire ubushobozi nibura bwo kuvuga uti ngiye guhagarara ngware ikirano igihugu, Kagame nubwo mubona kuriya afite leta, afite imisoro y'abaturage, afite n'ibyo ashobora gutanga, kugira ngo ubu ngubu uhagurutse uvuge uti ngiye guhagarara na Kigali, ugomba kuba icya mbere ufite, ugomba gushaka ibikoresho bihagije bifatika. Kuko intambara karasike irarya. Ni nayo mpamvu muri stepu z'intambara y'impinduramatwara, faze ya nyuma itegereza kugira ngo abarwanyi b'impinduramatwara babanze babe benshi kandi babone ibikoresho bingana n'ibya leta. Shigivura yarabyanditse aravuga ati inyeshyamba zigomba gutegereza, faze ya nyuma zigomba gutegereza kugeza igihe nibura zigirira imbaraga zijya kungana n'iza leta kugira ngo zitegure igitero cya nyuma. Naho ibyo wibeshe ugahanga ukajya muri leta direct yahita igusengeka kurangiza, no muri tactique no muri strategy na tactique zagerira, nuko burya inshingano za mbere z'umurwanyi impindura amatwara nukwirinda kugira aho urira n'ingabo za leta face to face kugira ngo batagusenya. Kuko ni nacyo burya n'ingabo za leta zikoresha muri izi ntambara, zikora ku buryo zikoshyoshya kugira ngo wemere murwane muhangane, murebane muhangane kugira ngo bagusenye. Kandi niyo wakwica bo muri bo urwanya n'ingabo za leta ukica 30 ugatakaza 10-15 icya kabiri cyabo baba bagutsinze, kuko bo abo bashobora kuba ku bishuro nyinshi mu gihe wowe udashobora gusimbuza abo ngabo. So rero ni ibintu byo kwitondera, kuvuga ngo ugiye guhangana na leta direct utarateguye ibisabwa ni nko kwiyahura. Nakubwiye nti muri operation ntuza operation iyo operation yayiwe na bemera mu 2000 ya ntuza oracle diseigner bemera hagurukije 2000 by'ingabo zambutse hara muri cyanzarwe, ariko bose babatoraguye kubamara kubera ubuhubutsi bwa bemera. Ntabwo ushobora kuvuga ngo kubera ko nshaka ibintu nibyo bigomba kuba intambara, rero igomba kuba ari reality, umuntu agahitamo intambara ashobora kurwana kugira ngo umuntu hagabanywe dega. FDLR nabo barabizi, ntabwo ndabanzi babo, kandi singamije no gusenya cyangwa se no guca intege abanyarwanda, ngamije kubabwira nti mwebwe abanyarwanda mwe kwicira muhangaramiye ngo FDLR izaza, kuko FDLR se ni bande? FDLR duhunga bari impunzi nkatwe, bishyira hamwe nk'uko natwe twishyize hamwe n'abantu bamaze imyaka 40 hafi 30 mu mashyamba. Abo bantu uratekereza izo mbaraga karasike bazazikura he? Abantu biyicariye kandi abandi hari ibintu tutagomba gukinisha. Iyi ni intambara karasike, ni intambara ihenze, ni intambara igoye mu buryo bw'ibikoresho, ku buryo niyo wambwira ntabwo nkeneye kugira ngo ngere muri stowa cyangwa se muramura ya FDLR kugira ngo menye kwihangana na RDF. Ni nkuko nashoboye ntakeneye kugira ngo ngere muramura RDF kugira ngo menye ubushobozi ifite, kuko ni igihugu bafite capacity FDLR itagira cyangwa se natwe abarwanya impinduramatwara tuvuga tutabona. Ubushobozi bwo nyine twabona ni ukwiyoruganiza mu buryo bw'impinduramatwara. Iyo ntambara umwanzi aba yize ariko nta kintu yayikoraho, none se umwanzi ariga ntabwo ya deploying muri buri kayira, ababizi ko turi kuza ariko nta none se ya deploying muri buri rugo, ababizi ko tuza ariko nta kintu yadukoraho. Nacyo kintu abantu bibwira umwe yanavuze ati nsoreza kuri ikintu ati ariko umwanzi uramuha amakuru kugira ngo funge na twatuhira. Ibi bitabo tuvuga barugiyemo babisomye kera, basari musare babisomye kera, ibi bitabo babisomye kera cyane, ahubwo ni twebwe tutabizi. Ariko igikuru nuko ntabwo ari uko batazi, ntabwo ari uko leta ibitazi amayeri y'inyeshyamba iriyazi.
ariko nta kintu yayakoraho. So reka mbashimire rero mu byukuri n'ibyo bibazo nashaka kugira ngo nsubize, ariko nyine nkuko bisanzwe turakomeje mu biganiro byaradijwe y'impinduro y'amatwara, igitaramo cy'urungano kirakomeje, turagondasha kugira ngo kira gitabo kize kurangira, none tuze kuba twafata ikindi. Reka mbasuze rero mugira gatima cy'impinduro y'amatwara, nawe ushobora kwohereza ibitekerezo kuri WhatsApp, kuri Telegram, iyo telefone mubona imbere umuntu ashobora kwihamagara bisanzwe cyangwa se agakoresha izo mbuga zose. Ndabashimiye rero mugira gatima cy'impinduro y'amatwara, yari umuvandimwe wanyu kamarade, igihugu cyangwa urupfura, patria uramuwerite, la patrie uramore.